Bari kaze nshuti bakunze umuvu TV online, uyu ni umwanya w'amakuru mu Kinyarwanda mwateguriwe n'itsinda rigari ry'abanyamakuru b'Umubavu TV online. Izi ni inkuru baba bakusanyirije ziba ziriwe zicicikana mu bitangazamakuru bitandukanye bikorera hano ku muyoboro wa internete kuri murandasi. Amakuru rero tuba twagiye tubakura ku bitangazamakuru bitandukanye, ariko harimo n'ikinyamakuru cy'umubavu.com, ikinyamakuru gishamikiye n'ubundi ku Mubavu TV online. Aha niho ushobora no gusanga amakuru mu buryo bw'inyandiko tuba twabakusanyirije maze tukanayabagezaho mu buryo bw'amajwi n'amashusho. Uyu ni umwanya w'amakuru rero atandukanye tuba twabasomeye mu bitangazamakuru bitandukanye. Ubuyobozi bw'umurenge wa Kigarama uherereye mu karere ka Kirehe buratangaza ko ari gukorwa iperereza kugira ngo hamenyekane umuntu wishe umukobwa w'imyaka 17 wari utwite. Umurambo we wasanzwe mu murima w'umuturage yarishwe ateraguye ibyuma. Uyu murambo w'uyu mukobwa ugaragaye ku wa gatandatu tariki ya gatandatu Gashyantare 2021 mu mudugudu wa Rubare mu kagari ka Cyanya mu murenge wa Kigarama mu karere ka Kirehe. Umunyamabanga ashingwabikorwa w'umurenge wa Kigarama Rwabuhihi Pascal yabwiye igihe ko uyu mukobwa yari yaragiye kuba mu mujyi wa Nyakarambi, ariko ngo yaramaze iminsi ibiri asubiye iwabo. Yagize ati kuwa gatanu yahamagawe n'umuntu kuri telefone amusaba ko babonana, abibwira ababyeyi be ko agiye, nabo ntibabigiraho ikibazo. Umukobwa yari yabwiye nyina ko atwite inda y'amezi abiri, nta kindi kibazo yari afite kuko n'umuhungu wayimuteye ngo yari yaramubwiye ko bazabana. Yakomeje avuga ko kuva uwo mukobwa yagenda ku wa gatanu hongeye kuboneka umurambo we ku wa gatandatu mu isambu y'undi muturage wari uri guhinga, ngo basanze yatewe ibyuma mu gatuza. Ati ababyeyi be rero bahise batubwira ko hari umusore wari wamuhamagaye kuri telefone amusaba ko babonana. Uwo musore ni nawe wamuteye inda, ngo bari bafitanye umushinga wo kubana. Twarebye no muri telefone y'uwo musore dusanga niwe wari wamuhamagaye. Twabaye rero tumufashe kugira ngo hakorwe iperereza. Gitifu Rwabuhihi yavuze ko ubwicanyi nk'ubu budasanzwe muri uyu murenge, bakaba bakeka ko uyu mwana w'umukobwa yishwe n'uyu musore wavugaga ko bazabana nyuma yo kumutera inda. Kuri ubu umurambo wa nyakwigendera wajyanywe mu bitaro bya Kacyiru mu mujyi wa Kigali, aho ugikorerwa isuzumwa kugira ngo hamenyekane icyamwishe. Abanyeshuri bo mu mwaka wa gatatu wayisumbuye mu ishuri rya Kimitoni riherereye mu murenge wa Kabatwa ko mu karere ka Nyabihu bababajwe cyane no kuba barangije icyiciro rusange batazi gukoresha mudasobwa, kuko kuri iryo shuri nta n'imwe bafite. Agahinda k'aba banyeshuri banatabariza barumuna babo bari mu myaka yo hasi kuri iryo shuri batangarije igihe ubwo yabasuraga igasanga bamwe muri bo batazi n'ibice bigaragara inyuma ya mudasobwa. Mu 2011 nibwo Kimitoni yari isanzwe ari ishuri ribanza yagizwe urwunge rw'amashuri muri gahunda ya leta y'uburezi bw'ibanze bw'imyaka 9. Yatangiye ifite umwaka wa mbere n'uwa kabiri wayisumbuye mu 2012. Abari bw'abanyeshuri baho ba mbere bakora ikizamini gisoza icyiciro rusange tronkom. Ubu imyaka 10 yose ihiritse nta mudasobwa n'imwe iri shuri rigira abanyeshuri bashobora kwigiraho. Mu myigire yabo aba banyeshuri bavuga ko kwiga ikoranabuhanga na mudasobwa ICT bikorwa mu magambo gusa. Rimwe na rimwe bakabajyana ku rindi shuri riri muri uwo murenge mu ntera ya kilometero zirenga 3 bagiye gutira mudasobwa zo kwigiraho. Niringiye Imana Desire wize imyaka 3 yayisumbuye yose kuri groupe scolaire ya Kimitoni avuga ko amaze gukora kuri mudasobwa inshuro 5 gusa. Yagize ati urabangamiwe cyane kuko mu myaka 3 yose nkoze kuri mudasobwa inshuro 5 zonyine. Usanga nk'amasomo tuba dukeneye kwiga dukoresheje mudasobwa utayumva kuko tuba tubibwirwa mu magambo gusa, n'imikoro idusaba internet n'ubundi bushakashatsi ntabwo tubasha kuyikora uko bikwiriye. Dukuze umuremyi Elisa w'imyaka 17 avuga ko kugeza ubu atashobora no gusobanura ibice bya mudasobwa bigaragara inyuma. Iradukunda Esther we avuga ko kurangiza icyiciro rusange ataramenya gukoresha mudasobwa byamugezaho ingaruka zikomeye zirimo no gutuma ahindura ibyo yifuzaga gukomerezamo mu cyiciro cya kabiri cyayisumbuye. Yagize ati twiga mu magambo gusa ntabwo tuzi kubishyira mu ngiro, byatumye mpindura gahunda yo gusaba kuziga
computer science mu mwaka wa kane kuko numvaga izangora kujya gutangira kuri zero kandi abo tuzahahurira baba bafite urwego bagezeho. Uwitwa Mukawera Josewe yavuze ko mu myaka itatu yakoze kuri mudasobwa inshuro enye ariko akavuga ko hari n'abagenzi be bashobora kuba batarayikoraho na rimwe. Umwarimu wigisha iby'ikoranabuhanga na mudasobwa kuri groupe scolaire ya Kimitoni Timana Jean Baptiste avuga ko usibye kuba nawe agorwa no kwigisha iryo somo nta mudasobwa afite. Aba banyeshuri batakaza igihe kinini bajya kuri iryo shuri rindi bikaba byabangamira imyigire y'andi masomo. Yagize ati rimwe na rimwe njya kubigishiriza kuri groupe scolaire k'abatwa, iyo mbajyanyeyo mu gihe cy'andi masomo urumva ko igihe dukoresha tujyayo no kugaruka bituma bacikanwa andi masomo. Haba nubwo duhisemo kubajyana mu mpera z'icyumweru ariko ugasanga abana bamwe ntibabashije kuboneka kubera imyizerere yabo. Hitimana yakomeje avuga ko hari igihe abageza ku isomo rigomba mudasobwa akabura uko aryigisha. Agira ati nk'ubu nari ngeze ku gice cyo kwigisha Excel, ni umuyobozi w'ishuri uri kuntiza mudasobwa ye nkaba nakwereka nk'abanyeshuri babiri cyangwa batatu amasaha mfite akabarashize. Urumva ko abanyeshuri babiri muri 45 ntacyo ubukoze. Basabye ko leta yabagoboka ikabafasha kubona mudasobwa bigiraho kuko nubwo bagiye kuhava ariko barumuna babo bahari bazakomeza guhura n'imbogamizi nk'izo bagize. Umuyobozi wa groupe scolaire ya Kimitoni Sebatware Gabriel avuga ko ikibazo gihangayikishije ndetse bakibwiye inzego zibishinzwe. Agira ati ishuri nta mudasobwa rifite ariko birazwi ikibazo cyari ibyumba byo kuzishyiramo. Yavuze ko muri 2019 bari bagiye kuzihabwa hakaba imbogamizi z'uko nta byumba byo kuzishyiramo, hakaba hari icyizere ko zizaboneka vuba kuko ibyumba byamaze kuboneka. Umuyobozi w'akarere ka Nyabihu Mukandayisenga Antoinette yemereye igihe ko icyo kibazo bakizi, avuga ko hari gahunda yo kugikemura ko hagitegerejwe ko haboneka ibyumba by'amashuri. Agira ati ni ikibazo ku bana kuba badafite mudasobwa ariko icyari cyabiteye nuko nta byumba byo kuzishyiramo byari byakabonetse. Ubu ibyumba byarubatswe nibimara gushyirwamo ibikoresho nkenerwa byose birimo intebe n'ameza mudasobwa bazazihabwa. Gukoresha mudasobwa ni kimwe mu bintu nkenerwa cyane mu isi ya none yimakaje ikoranabuhanga rigezweho. Kutamenya kuyikoresha by'umwihariko ku banyeshuri bikaba byagira ingaruka zikomeye cyane cyane muri ibi bihe serivisi nyinshi ziri gutangwa hifashishijwe ikoranabuhanga mu kwirinda ikwirakwiza rya COVID-19. Uwahoze ari Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku butegetsi bwa Ronald Reagan, George Charles yitabye Imana afite imyaka 100 y'amavuko. Itangazo kaminuza Stanford Charles yakoragamo yatanze ku cyumweru tariki ya 7/2021 riragira riti umukozi wacu yabaye Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga ukomeye ndetse agaragaza gukunda igihugu mu buryo bwose, azibukwa mu mateka nk'umuntu watumye isi irushaho kuba nziza. Charles yakoze imirimo itandukanye mu nzego nkuru z'igihugu aho yayoboye ministeri y'abakozi, abaminisitiri w'imari n'igenamigambi ndetse abaminisitiri w'ubukungu ku butegetsi bwa perezida Richard Nixon mbere yo kuba minisitiri w'ububanyi n'amahanga ku butegetsi bwa perezida Reagan kuva mu 1982 kugeza mu 1989. Nyakwigendera yagize uruhare rukomeye mu guhosha intambara y'ubutita aho abasesenguzi bavuga ko ariwe wafashije guhuza Amerika n'Uburusiya bigashyira umukono ku masezerano yo guhagarika ingufu za nucléaire mu 1987. George Shultz yavutse ku wa 13 Ukuboza 1920 avukira New York. Uretse kuba yarakoze imirimo itandukanye mu nzego nkuru z'igihugu, ni umwe mu basirikare ba Amerika barwanye mu ntambara ya kabiri y'isi aho yari mu ngabo zirwanira mu mazi. Yarafite impamyabumenyi y'ikirenga PhD mu by'ubukungu yakuye muri kaminuza yigisha iby'ikoranabuhanga ya Massachusetts mu 1949. Guhera ku cyumweru tariki ya 7/4 2021 abanyeshuri 16 b'ishuri rya Gakoni Adventist College yo mu karere ka Gatsibo bari mu maboko ya polisi sitasiyo ya Kiramuruzi azira guteza imyigaragambyo. Intandaro y'iyo myigaragambyo ni umunyeshuri witwa Rukundo Joseph wakomeje kugaragaza imyifatire itari myiza yihanangirizwa kenshi nyuma za kwandika ibaruwa yemera amakosa ndetse yizeza ubuyobozi kwisubiraho. Nubwo yanditse ariko ntiyigeze arekeraho amakosa ye kuko ngo yakomeje
kumwigisha gusohoka ikigo akajya mu baturage nta ruhushya ndetse akanasinda. Mu cyumweru gishize ngo yashatse gukubita umuyobozi ushinzwe imyifatire bituma agaragariza ubuyobozi bw'ishuri ko atashobora gukomeza kwihanganira umunyeshuri. Kuwa gatatu tariki ya gatatu Gashyantare nibwo ubuyobozi bw'ishuri bwafashe icyemezo cyo kumwirukana burundu ishuri ndetse butumaho ababyeyi be, ariko bigera kuwa gatandatu bataraza kumwakira. Umuyobozi w'akarere ka Gatsibo Gasana Rishari avuga ko kuri uwa gatandatu tariki ya gatandatu Gashyantare 2021 bateguje umwana gutaha arabyanga yisohokera mu kigo aragenda, ariko asize ibikoresho bye. Ngo yaje kugaruka mu ijoro yurira ikigo asanga abandi aho barara yanasinze, bucyo ubuyobozi bw'ishuri bwiyambaza ubuyobozi bw'umurenge wa Kiramuruzi ndetse n'umuyobozi wa polisi muri uwo murenge. Agira ati ubuyobozi bw'ikigo bumaze kubona ko afite amakosa menshi bwahisemo kumwirukana burundu, buhamagaza ababyeyi be kuza kumwakira, ariko nibaza iminsi itatu yose bategerejwe. Ikigo cyahisemo kumwohereza agataha na waranga, ahubwo ahitamo kujya kunywa inzoga agaruka mu kigo yasinze. Ubuyobozi bw'umurenge ngo bwamusabye kuva mu kigo akazashura icyemezo yafatiwe atari mu kigo, ariko akomeza kwinangira. Yakuwe mu kigo na polisi, abanyeshuri bagenzi be ngo bahita batera amabuye imodoka y'umuyobozi wa polisi sitasiyo ya Kiramuruzi bayimena ibirahuri. Yagize ati ubuyobozi bw'umurenge na komanda wa polisi baramuganirije bamusaba kuva mu kigo mu mahoro akomeza kwanga. Polisi yamwambitse amapingu bamushyira mu modoka, bagenzi be bafata amabuye bamena ikirahure cy'imodoka ya komanda, ariko arakomeza aramutwara. Abanyeshuri basigaye mu kigo ngo bafashe umwanzuro wo kutazongera gusubira mu ishuri keretse mugenzi wabo agarutse. Bigeze mu ijoro ngo abahungu bamenagura ibirahure by'aho barara ndetse n'ibiro by'ishuri. Mu gitondo cyo kuwa mbere tariki ya 8 Gashyantare ngo bamaze kujya mu ishuri, ubuyobozi bw'ishuri bwiyambaza akarere. Ngo banze kujya mu ishuri, ubuyobozi bw'ishuri bwiyambaza akarere. Umuyobozi w'akarere ka Gatsibo Gasana Rishari avuga ko bahageze bagerageje kuganiriza abanyeshuri kugira ngo bemere bakomeza amasomo yabo, ariko bakomeza kwanga. Nyuma y'ibiganiro n'inzego zitandukanye ngo Minisiteri y'Uburezi yafashe umwanzuro wo gufunga ishuri abanyeshuri bagasubira iwabo. Yagize ati nabinginze baravuga ngo barabavangura babita impunzi n'ibindi, ariko bambwira ko niba ari n'uko bimeze bagombye kugaragaza ikibazo mu mutekano. Nyuma y'ibiganiro n'inzego zitandukanye Minisitiri w'Uburezi yafashe umwanzuro ko ishuri rifungwa. Akomeza agira ati abanyeshuri mubashakira uko bataha, abagaragaweho kuba aribo ba nyirabayazana b'iyo myigaragambyo bafatwe. Mu bafashwe harimo abahungu 9 n'abakobwa 7, barimo abayobozi babo head boy na head girl, bakaba bafungiye kuri sitasiyo ya polisi ya Kiramuruzi. Gasana Rishari yongeyeho ko u Rwanda rufite imiyoborere myiza kandi hari uburyo bwinshi bwo gukemura ibibazo hatabayeho kwigaragambya. Agira inama abanyeshuri ndetse n'abaturage kujya bagaragariza ibibazo byabo inzego bireba, kuko buri gihe zihora ziteguye kubikemura. Agira ati u Rwanda rufite imiyoborere myiza ndetse ishimwa n'amahanga, ufite ikibazo wese yegera urwego bireba rugikemure. Akomeza agira ati gukemura rero ibibazo binyuze mu myigaragambyo mu Rwanda mu ndangagaciro nyarwanda, iyo ni kirazira. Kwigaragambya kuvamo ibintu bitari byiza, nk'ubu turubaka ibyumba by'amashuri kumva itsinda runaka rero ribyangiza ni ikibazo. Ishuri Gakona Adventiste College rifite abanyeshuri 372, muri bo harimo 288 ni impunzi z'abanyekongo zo mu nkambi ya Gihembe na Nyabiheke, 84 bakaba ari bo Banyarwanda baryigamo. Itariki ntarengwa y'amatora y'umukuru w'igihugu muri Somalia yari uyu munsi tariki ya 8 Gashyantare, ariko yageze amatora ntiyaba nyuma yuko guverinoma n'abakozi ba leta zigize icyo gihugu bananiwe kumvikana ku buryo amatora azagenda. Manda ya mbere ya perezida w'iki gihugu Mohamed Abdullahi Farmajo yarangiye kuri uyu wa mbere nyuma y'imyaka 4 yaramaze ayobora Somalia, ari nabwo byari biteganyijwe ko habandi matora ya perezida. Iki gihugu kiri mu ihembe rya Afurika cyakunze kugaragarwamo n'intambara, ubukene, inzara ndetse n'amakimbirane ashingiye kuri politiki. Gusa nyuma yuko Farmajo atowe muri 2017 yagerageje kugarura umutuzo mu gihugu, ariko ntibyagerwaho nk'uko abaturage ba Somalia bari babyiteze. Kuwa gatandatu tariki ya 5 Gashyantare habaye ibiganiro hagati ya perezida Farmajo n'abayobozi bari mu nzego zifata ibyemezo muri Somalia bagamije kurebera hamwe uko amatora azagenda. Gusa ibiganiro birangira nta mwanzuro ufashwe. BBC yatangaje ko kuri
uyu wa mbere abiyamamariza umwanya wa perezida batavuga rumwe n'ubutegetsi muri Somalia bavuze ko batazongera gufata farmaje nk'umukuru w'igihugu kuko manda ye yarangiye. Aba bakandida bahamagariye inzego za leta kugira icyo zikora mu maguru mashya kugira ngo amatora abe, basaba igisirikare muri icyo gihugu ko cyahagarika gukurikiza amategeko ya perezida farmaje. Muri iki gihugu kandi si ubwa mbere itariki y'amatora irenze nta matora abaye, kuko no mu mpera z'umwaka ushize wa 2020 itariki yo gutora abagize inteko ishinga amategeko yarare yarenze nta matora abaye. Nanone kubera ubwumvikane buke hagati ya perezida n'abayobozi ba leta n'intara. Polisi y'umujyi wa Mombasa muri Kenya yataye muri yombi umugabo warumaze kwatura ibyaha bye mu rusengero birimo kuba yarahoze mu mutwe w'iterabwoba wigometse ku idini rya Isilamu Al Shabab ukorera muri Somalia. Nyuma yo kwatura ibyaha bye, uyu mugabo utaragaragajwe amazina akemera ko yakoranaga n'uriya mutwe w'iterabwoba. Ibinyamakuru bitandukanye byo muri Kenya bivuga ko pasiteri w'urusengero yaturiye ibyo byaha yahise abimenyesha polisi yo muri ako gace maze atabwa muri yombi atyo. Uyu mugabo wasabiwe gufungwa iminsi 10 kugira ngo polisi rangize iperereza. Anemera ko yaje muri Kenya avuye muri Somalia ndetse agashimangira ko afite amakuru y'ingenzi yabafasha gukumira ibitero by'iterabwoba. Ubushinjacyaha bwa Kenya buvuga ko bera uruhare runini uyu mugabo ari gufasha inzego z'iperereza mu guta muri yombi abarwanyi ba Al Shabab batatangaza umwirondoro we, urusengero yaturiyemo ibyaha ndetse n'umupasiteri wamutanze nk'uko The Standard yabyanditse. Uretse Kiliziya Gatolika isaba abayoboke bayo kwicuza ibyaha mu ibanga gusaba penetensiya babifashijwemo na padiri, andi madini n'amatorero menshi ayoborwa n'abapasiteri asaba abayoboke bayo kwatura ibyaha byabo mu ruhame. Mu rubanza rwa Donald Trump, abanyamategeko be bavuze ko abakunze bateye ingoro y'intego i Washington kuwa gatandatu z'ukwa mbere ku bushake bwabo. Kuri wa kabiri nibwo byitezwe ko urubanza rwa Trump rutangira mu nteko ya Sena, nyuma yaho aterewe icyizere inteko ishinga amategeko umutwe w'abadepite mu kwezi gushize. Trump ashinjwa gushyigikira imyigaragambyo mu ijambo yahaye abakunzi be bari mu myigaragambyo mbere y'uko imvururu zaduka. Trump yavuze ko adashobora kujya kwiregura. Abantu batanu barimo umupolisi barapfuye ubwo abarwanashyaka ba Trump bateraga ingoro y'inteko ya Capitol. Igitero cyatumye abadepite, abasenateri n'abandi bakozi bo muri iyo nyubako bahunga bakajya kwihisha. Donald Trump niwe mukuru w'igihugu mu mateka ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika waterewe icyizere inshuro ebyiri zose n'abadepite. Mu kiganiro batanze ejo kuwa mbere, abanyamategeko ba Trump bavuze ko inyandiko za FBI zerekana ko iyi myigaragambyo yari yateguwe mbere y'igihe, ko rero Trump adashobora gushinjwa ko ari we wayikajije. Bashimangira kandi ko uru rubanza ruhabanye n'itegeko nshinga kubera ko Trump atakiri ku butegetsi uba ari umuturage usanzwe. Bifatiye mu gahanga abantu 9 bashinzwe uru rubanza bamwishaka ry'abademokrate bategereje gutura urubanza, bashinja ubuhemu n'ubujiji kubera uko bafashe ijambo Trump yashyikirije abakunzi. Aba banyamategeko bavuga ko uru rubanza ari umukino wa politike kandi ari urugero rwa politiki iteye ni yaba demokrate bashaka gucecekesha utavuga rumwe nabo muri politike. Banditse bati uru rubanza ntirwigeze ruba urwo gushaka ubutabera. Abademokrate bavuga ko kuba Trump atarigeze yemera ko yatsinzwe na Joe Biden mu matora n'amagambo rutwitsi yabwiye abakunzi be kuwa gatandatu z'ukwa mbere byakongeje izi mvuru. Uru rubanza rwitezwe gutangizwa n'impaka nziza kumara amasaha 4 hanyuma habe gutora kugira ngo bemeze niba rukurikije itegeko nshinga cyangwa se ruciye uko biri naryo. Nirukomeza nk'uko byitezwe ejo kuwa gatatu ku gicamunsi hazahita hatangira gushinjanya, aho buri ruhande ruzahabwa amasaha 16 yo kugaragaza aho ruhagaze. Ndabashimiye cyane kuri mwese mwakurikiye aya makuru tuba twabakuriye mu bitangazamakuru bitandukanye, kandi tubasaba kugira ngo mujye mugira uruhare muri aya makuru namwe mudufashe gukwirakwiza izi nkuru ziba zitandukanye, dore ko hari benshi batabasha kubona umwanya wo kuyasoma bayakuye mu bitangazamakuru bitandukanye harimo n'umubavu.com. Reka rero tubashimire cyane kuko tuzi neza ko mugiye kudufasha kandi gukomeza gukwirakwiza ndetse gusharinga mu ndimi z'amahanga no kugeza izi nkuru ku bantu batandukanye kugira ngo babashe kubona aya makuru, dore ko hari benshi baba batamenye ko
Umubavu TV online ufite ibiganiro byiza nk'ibi ngibi. Reka rero tubashimire kandi dushimire cyane namwe mwakoze subscribe nabandi mukurikira ibiganiro byacu ariko mutarayikora gusa icyo twabashishikariza no kugira ngo muyikore kugira ngo mujye mubasha kubona amakuru ku gihe kandi mu buryo bwihuse mu buryo bw'ikoranabuhanga kuko hari abantu benshi batajya bamenya impamvu yo kubwira abantu ngo bakore subscribe ariko impamvu nyamukuru n'ukugira ngo niba dushyizeho inkuru cyangwa se dukoze amakuru nk'aya ngaya meza tukayabagezaho mubashe guhita muyabona ako kanya muhite mubona notification cyangwa se mubona ikintu kibamenyesha yuko dushyizeho inkuru nshya wowe rero uhita uyibona ikimara kujya iyo tukimara kuyishyira ukarubanda wowe uhita uyibona mu bambere ntago bigusaba rero kujya gushakisha amakuru twabashyireho kuko turabikumenyesha tukubwacu bitewe nuko wiyandikishije ibyo rero binatuma tunamenya imibare nyayo nyakuri y'abantu dukorera kuko turabakozi banyu turabagaragu banyu niyo mpamvu mudutuma hano tukajyayo aho dufitiye ubushobozi bwo kujya tujyayo nimukomeze rero mudutere inkunga mu buryo bumwe cyangwa ubundi kandi mukomeze mukore ku buryo ibi biganiro mubasha kubigeza ku bandi mu buryo bwihuse nk'uko namwe tuba twabibagejeje mu buryo bwihuse mugira ibihe byiza cyane rero turabakunda kandi amakuru yacu nakagaruka mukomeze muhahe muronke aho muri hose mukomeze mugire ibihe byiza cyane muharanira ko demokarasi iganza ukuri n'urukundo bigwire muri mwebwe mugira ibihe byiza cyane turabakunda bye bye.